Naje no mu Rwanda ndi mutoya. Tujya tubyumva. Ngira ngo naje 77 bwa mbere, 77 n'umunani n'icyenda itangira. Ubwo ni gatatu? Ni gatatu, naje gatatu. Najyaga nza nkaza hariya, uyu mujyi wose ndawuzi buriya rero. Hari ahantu banyeretse hariya Nyamirambo. Ndahazi zose za Nyamirambo, ku Muhima aha, ku Kiyovu ndayizi cyane buriya. Hanyuma nkajya n'uriya muhanda uzamuka ujya mu mujyi. Ujya mu mujyi uvuye hariya bita ni Sopetrade. Sopetrade, Sopetrade. Hariya hose uko hazamuka. Kazamuka péage kuri rond-point, yego. Najyaga mpagenda n'amaguru jyenyine ahandi hose ndahazi. Hanyuma najyaga mfatira taxi ku Muhima nkajya i Butare. I Butare nari mfiteyo Ni masenge. Nyogosenge. Ni mama n'uwo najyaga gusura, ba se bavindimwe. Sinzi ubwo. Ba se bavindimwe. Aba ari nka Se wa mama na se uwo najyaga gusura bavindimwe. Bo aba ari abavandimwe, ni ukuvuga ngo aba ari nka nyina Mu wabo. Kinyarwanda babyita ngo nyina wabo, ariko yes. Ubwo Mu Cyongereza n'Igifaransa niho byoroha. Yego. Ubwo ni Umwamikazi Rosalia Gicanda. Niwe. Yego. Ise na se wa mama bavindimwe. Najyaga njya kumusura rero, kandi nari mfite na mushiki wanjye wa kabiri tuvukana. Ari hano, kugira ngo abantu baramuzi. We niho yarezwe. Gicanda niwe wamureze. Barabanye imyaka myinshi n'abana. Nkajya kumusura hose rero ndahazi, najyaga mpagenda. Natangiye kuhagenda muri icyo gihe n'uyu muhanda uva hano ujya za Gitarama, Nyanza, icyo gihe na Butare wari utarajyamo kaburimbo. Ikiraro cya kuri Ruriba cyari gikoze? Ntabwo nibuka kuko cyari imodoka yageragaho bikavuga nk'amabati, ndabyibuka. So twajyaga tuva hano nkagera Butare, ivumbi mu mutwe wabaye usa na kaburimbo. So ndahazi, ndabizi rero. Ubwo najyaga mpagenda kenshi, ndetse nkajya no muri Univerisite ya Butare. Hariyo abantu nzi, hari umuntu wari nari nzi twari twariganye i Bugande, ahubwo ndaza kureba niba akiriho. Ndashaka kumenya niba akiriho, ariko naramubonye mu minsi, mu myaka nk'10 ishize naramubonye. Yari ari hano. Njya kumusura mu university aho yigaga nyine, nkajya njyayo nari nzi, nabonaga ibintu byinshi, nigaga ibintu byinshi. Ibi nibyo byaguteraga ya nyota yo kumva ushaka gutaha. Byagumaga binyiyubakamo bitutumba.